Yesu ashimwe bene data, twongeye kubasuhuza mwese abakunzi b'ikiganiro hanurira umunsi wawe. Abari mu Rwanda turabasuhuza, abari mu mahanga turabasuhuza. Uyu munsi turagendera muri Zaburi ya 6 umurongo wa 10. Ijambo ry'Imana atubwira ngo Uwiteka yumvise kwinginga kwanjye, Uwiteka azemera gusenga kwanjye, Imana ihabwe icyubahiro. Turavugana n'uyu munsi hanurire tuvuge kwa masaha y'uyu munsi ari amasaha yo kwemerwa n'Imana, ari amasaha Uwiteka ari bwige kuri dossier z'amasengesho yacu. Oh haleluya, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nahamya ko uyu munsi ari umunsi udasanzwe. Mpagaze muri Zaburi ya 6 umurongo wa 10, nahamya ko uyu munsi ari umunsi udasanzwe. Ni umunsi Uwiteka yumvise gusenga kwanjye, ni umunsi Uwiteka yemeye gusenga kwanjye. Oh haleluya, bimenyekane isaha ku yindi by'uyu munsi, bimenyekane umunota ku wundi by'uyu munsi, bimenyekane ku buzima bwanjye ko Uwiteka yumvise gusenga kwanjye uyu munsi, menyekane ko gusenga kwanjye kwemewe uyu munsi. Ntagaru kuvuga yuko amasengesho yanjye atemerwa, ahubwo nakarusho uyu munsi Uwiteka yemeye gusenga kwanjye, Uwiteka yubuye dosiye z'amasengesho yanjye. Reka iki tugitindeho. Haleluya, mu izina rya Yesu Kristo ndahamya, ndahanura, namamaza, navugira mu masaha y'uyu munsi ko umunsi ari umunsi Uwiteka yize kuri dosiye z'amasengesho yawe. Oh haleluya, birasobanura ngo ibyo nari naratinze kubona uyu munsi Uwiteka arabishyiramo ukuboko kwe abinyegereze mbibonesha amaso yawe. Oh haleluya, mu izina rya Yesu nahamya ngo wa munsi we uri umunsi Uwiteka. Oh haleluya, yize kuri dosiye zanjye, yongeye yubura dosiye yanjye, yongeye yubura dosiye z'amasengesho yanjye, yongeye yubura dosiye z'ibyo namuhaye. Haleluya, ndahamya yuko uyu munsi Uwiteka yize kuri dosiye zanjye. Wa munsi ujuru umunsi w'umugisha ku buzima bwawe, kubera yuko Uwiteka mu ijuru aho yicaye ku ntebe y'icubahiro afite dosiye z'amasengesho yanjye. Birasobanura iki? Birasobanura ko ibyo naririye nibona Uwiteka abikora. Birasobanura iki? Birasobanura ko ibyo nasezeranyijwe nsenga nibona Uwiteka abyuzuza. He uri umunsi w'umugisha ku buzima bwa he nabyamamaza, nabihamenya, nabivuga, nabishimangira, nahanurira amasaha y'uyu munsi, mvuga ngo wa munsi we uri umunsi udasanzwe, aho Uwiteka yemeye gusenga kwanjye, akaba afashe dosiye z'amasengesho yanjye mu biganza bye. He wa haleluya, Uwiteka afashe ama dosiye y'amasengesho yanjye uyu munsi. Birasobanuye, birasobanuye ko ibyo nasezeranyijwe Uwiteka byinjizemo imbaraga ze kugira ngo abyuzuze ku buzima bwanjye uyu munsi. Wa munsi we uri umunsi Uwiteka agiye kugenda yuzuza kimwe ku kindi mu byo yansezeranyije. He wa munsi umva mvugane na mpagaze muri Zaburi ya 6 umurongo wa 10. Ehe uri umunsi udasa aho Uwiteka ahagurutse ahagararanye na afite dosiye z'ibyanjye mu biganza bye, akavuga ngo byuzure, kandi yavuze biraba, yategetse birakomera. Uyu ni umunsi ndimo kuririmba indirimbo kuko Uwiteka ari gukora kuri dosiye z'amasengesho yawe. Zaburi ya 6 umurongo wa 10, yumvise gusenga kwanjye, gusenga kwanjye kwemewe. Mu yandi magambo, dosiye yanjye yafashe mu kiganza cye kugira ngo yuzuze ibyo nasabye. He mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, he aho njya hose uko amasaha uyu munsi agenda asimburana, biraza kugenda byi downloading ni mu rurimi rw'icyongereza, bigenda bisimburana byuzura. Haleluya, icyari cyanditswe muri dosiye yo gusenga kwanjye cyose Uwiteka aragihaguruke kugira ngo acyuzuze ku mazina ye, acyuzuze mu muhamagaro we, acyuzuze ku buzima bwawe, acyuzuze kubona senye. He mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen. Wewe wakomeje kudukurikirana, bimenyekane ko Uwiteka yubuye dosiye yawe, aje kugusubiza mu izina rya Yesu, amen.